ibitenje muracanye muri wo murogora gwaka njibye avura niba ari bya ukuri niba atari bya ukuri simbizi ariko numva abasazi buri giye bari kudutesha umutwe burano kuvuga ngo njewe nabaza ahubwo ngo ubuyobozi bwitangaza makuru mukadukorera umuvugizi wa muganga niba ari afite ibyemezo bimwemerera kuvura aho ngaho mwiyumuye umudugudu tukabimenya ko abibyemerewe tukazaga tureka kumwikanga tukamufata ng'umuntu usanzwe tu umuganga wizwemo n'igihugu ariko umva nkubwire rero umva nkubwire nje n'abanyamakuru nshaka hano rumva abanyamakuru nshaka hano Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyarubande barimo kuvuga ko bashaka kugira ngo basobanukirwe amavu n'amavuko y'uyu muvuzi witwa Furaja Mari uzwi ku izina rya Ruvusha ufite inkonesha tuzihora zaka mu mbuga ye umuriro ndetse zimwe muri izi nkono zikaba ziba zirimo gutogota umugabo yaratubwiye ngo ni umuganga abana bacu bari barasigaye baratinya kuhanyura ngo kubera umuriro gutazima aho ngaho iki kibazo kibaza igihe kingana iki umva amazi igihe uyu mugabo pe barabwira ngo ni umuganga ahubwo nje nzakidavura bikanyura numva abazazi bari kwirukaga nijoro ibiki mbese ntiwareba ngo bari kubavura nibaza niba abo bantu banaramuvuzi bikanyobera ikibazo kibaza igihe kingana iki kimaze kiri kurangiza nk'imyaka nk'ibiri iyo miriro ndayibonaga buri gihe ndizima haba ku manywa haba nijoro iyo miriro ihora iri kwaka mwabyeretse ubuyobozi umva none si abayobozi bandi baba bari kubibona kwa mugabo uwo mugabo abayobozi abantu baramutinyaga none si uzingo njere bura uzingo nakandagiriwe uzingo uwo mugabo uranje nakandagiriwe ampa yink ehehe ugeriwe niba ari byo kwerereza niba ari ubuganga bwe niba ari ubuvuzi bwe ndumenye ibikwirutseho tugiye kwanyura ngabayobozi none none turangiza tuhabone ndi umuyobozi w'umudugudu mu banyamakuru witwa nde nibize Emmanuel ayo makuru se y'umuntu ufite umuriro warabaka murayaza ashobora kuba barabivuze ariko baratubeshaga reka tumanze tuhagere aronda wubona buri gihe uwo muriro haba ku manywa haba nijoro uwo muriro njembo ni ukwaka na n'ubu ngubu abana bamwe basigaye batinya kubera uwo batugejeje kwa Ruvusha ariko mbere y'uko tuhagera duhura n'abagore babiri bagenda bamwe bavuga ko bavuwe n'uyu muvuzi gakondo aho batanze ubuhamya bagira bati cyamakuru yonzi nayo umuganga witwa Ruvusha yaramvuye ndakira amaze imyaka itanu buri bwo buhamya muziho avuze iki avuze imiti na muganga gakondo mbese uwo muriro uhora yaka uvuze iki uwo muriro uhora waka wenge ibyo nawe ni uko yamvuye ngakira na byo umuriro uhora waka we ntago nkuzi uyu muganga Rugenda yaramvuye nari maze imyaka itanu nararwaye amaguru ntaho batamvunje bose baranyirukanyije bose baraheba ariko nyine naje guhura n'umuganga witwa Rugenda aramvura ndakira yego nibwo bamya muziho ngo hari umuriro uhora waka iwe hari umuriro uhora waka buri munsi buri munsi buri nimugoroba warawubonye narawubonye igihe nenje kwivuza kuko nakubitaniye n'abantu benshi bagiye bari ibi bintu babigaruye narwaye ibintu by'imijaganyuro gatambuka reka data natambuka reka data byarabyimbye guhera mu birenge kugera mu matako ariko yarambuye ndakira tugeze kwa Ruvusha twasanze koko izi nkonesha tuzirimo kwaka imwe muri zirimo itogota asohoka mu nzu afunga umuryango abaturage bavuze induru bibaza impamvu afunze uyu muryango icyatumye umwe mu baturage agenda asunika umuryango ugwa mu nzu natwe twinjira ubwo kugira ngo tumenye intandaro y'uyu muriro ndetse n'imikorere ya Furaja Mari uzwi ku izina rya Ruvusha tukigera mu nzu kugira ngo tubashe kugira byinshi tumubaza nk'itangazamakuru mu gasuzuguro kenshi kuje ubugome aho kugira ngo agire icyo dusobanurira yahise atwoherereza urufaya rw'inzuki si uku turya zigiza nkana ndetse n'abaturage bari bashungereye baje kutwereka iwe bakwirwa imishwaro ubwo mwene ibi cyabaye iki hano niko amahoro umusaza nahabaye iki hano ntacyo ntiyitwa Ndahiro Valence papi ndi umunyamakuru muri la televiziyo yitwa BTN umva nkubwire rero umva nkubwire nje n'abanyamakuru nshaka hano rumva abanyamakuru nshaka hano amakuru nshaka hano
Nyuma yo kuduteza inzuki tugakwirwa imishwaro, bamwe mu baturage bavuze ko iki nacyo ari ikibazo cy'umutekano muke, basaba ko ubuyobozi bwakagombye kwinjira muri iki kibazo. Aba baturage bakaba basobanurirwa nimba koko uyu yaba ari umuvuzi uzwi. Muvuga dukora umuvugizi ugara hariya na ziraduka guteje zizemwo. Bigaragara ko byabonetse ko uyu muganga atoroshe. Twa twaramutinye ko murambiwe. Ushaka kugira ngo none nawe yandabigwe mutekano guje uje hantu hagaragara izo nzoka izageze muri amayiranzu. Gusa twarinze tuva muri aka gace uyu muvuzi tutaramuci ryera yemwe twanatinye gusubira iwe kugira ngo adadukorere ibirenze ibyo yari yadukoreye. Gusa makuru tuzamenya ku mikorere ye ndetse nimba ubuyobozi bwaramenye nimba ari umuvuzi wemewe. Tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Rubavu. Ndindahiro Valensi Papi.